ndashima imana yabisohoje ikabigenza neza rero imana iteye ubwoba sinjya mbasha kuyivuga simbishobora kuko nazira ntebe sinkunda kuzicaramo ariko sinzi impamvu nabwo nzi impamvu nizanjye bijya bindenga ubundi muri kijya gihe ntayo nazibona twitwara amaze kunyurwa ndamubwira nti tujye twicara nyine nta kintu bitwaye rero nawe sinzi ukuntu mbega bimeze aritonda cyane rero hari igihe twese usanga twicaye hasi nyine biterwa n'impamvu uriya mukeka ntabwo ujya uvamo hariya muri saro rero ariko akenshi turaza nyine ukabona nyine umuntu aricaye ubundi tuba tumeze nk'abasazi buri muntu wese hashimwe uwiteka waduhaye aho kuba hashimwe uwiteka waduhaye ibyicaro ubwo umwe akabasaza ukwe n'undi ukwe akaba aravuze ati mana ndagushimye n'ahangaha byavuye tugahera ubwo ngubwo tukavuga ngo hashimwe uwiteka ariko hari igihe umuntu avuga ijambo akavuga ngo uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye ukabivuga utari wamenya amerekezo urimo ariko iyo ibikoze niho umenya ko yabikoze uzi ko yabikoze nanjye umutima wanjye ukanezerwa ntabwo njya mbasha kubisobanura n'ubu sindabyumva ntabwo ndabyumva urabona hari igihe wenda nk'iyo n'imihini mishya se buriya ahubwo bibi yaravuze ngo guca bugufi yabibanziriza icyubahiro kuba dufite intebe nziza ntabwo bivuga ko twibagirwa aho twazikuye kuko ujya mu butayu ugasenga ukarara mu ishyamba mu byatsi mu bintu bimeze ukuntu rero na wabyitwaza ukavuga ngo ariko ngo buriya ngo hoya ntabwo tujya tubyitwaza iwacu ahubwo dushima kirisito wavuze ati mwakire ibi ni byo nari abasezeranije iyi rero mana nyagasane ubuse koko turashima imana gusa wenda ntago turabona icyo dukora ariko imana iraturinze we hari ahantu afite ariko ubona bitagenda nyine ntago biba bigenda ariko turashima imana dutsabaye tudasebye nicyo cy'ingenzi nicyo gikomeye ku buzima bwacu ubundi buriya ni uko imana yavuze ubundi yisezeranye irasohoza ni uko yavuze ngo nzagutabara nkugirire neza ariko ubundi reka nkubwire mu by'ukuri numvaga nimbona umukenyero ninkubona ngewe nzambara umukenyero nkitera tukagenda kabone niho nari kwambara umwenda mfite ariko ingo sinsebye imana ahubwo wakwibaza ngo urabona twe tutarakodesha inzu yo kubamo ahubwo wakwibaza uti umukenyero wari kuwambara mukajya kuba hehe ariko imana iteye ubwoba urazi ntabwo nanjye nenze ahantu turi bube ariko numvaga maramaje iriya nzu yabonetse mu minsi ibiri ya nyuma imana itangiye kunyereka ko ariyo yavuganye nanjye ariko we yakoze imirimo n'ibitangaza byinshi bitarondoreka papa niwe wansuye arambwira ati mwana wa ubundi njye nakurikiye nashatse gusenga ndi umwana mutoya mama na papa ntabwo bari bakijijwe mama yanywaga inzoga ariko kamwe gakeya papa anywa inzoga anywa n'itabi noneho nkagenda nkajya gusenga ubwo urumva mu cyaro nyine niko haba hameze baba bahinga akambwira ati rero niba ugiye gusenga papa yakundaga guhinga ibintu by'imboga n'imbuto akambwira ati nkubwire mwana wanjye rero dore wanze kuguma ahangaha ujye urya ngo wiyirije uzajya uva ahangaha umaze gutura imitwaro itatu y'ibyatsi by'inka ufite n'uriya murima hariya tuzatera inyanya cyangwa n'izindi mboga uriya murima urafata agace kamwe ubanze ugaturiremo ifumbire ubone kugenda ariko nkumva ndabikunze cyane
ndangije ndavuga ariko ko nagiye ndi umwana muto mama niho yaje guhinduka nawaza mu nzu y'Imana mama akomeza ubwo ndabyibuka mu 2000 Imana hari igihe igikora ikintu kugira ngo ibashe kugera ku ntego yayo kuko inzira zayo zirenga 1000 mu 2000 niho papa yarwaye ararwara malaria yararemba mera nabi arangije bango mfasha umwanzuro wo kureka inzoga n'itabi nange ngiye kujya mu nzu y'Imana papa arangiza ndashima Imana n'uyu munsi papa aracyajya mu nzu y'Imana nta kinywa inzoga nta kinywa itabi arangije jo wundi nibwo yambwiye arambwira ati mwana wa burya Imana wakurikiye narayibonye iratabara yijyaga mbwira ka none hari wigiye cyageraga kambwira ati ariko abandi ko bashaka uri mu biki none rero wareba intambara wifite hari urugamba umukobwa cyangwa umusore arwana n'undi wese umukristo uri mu nzira y'Imana agira ibintu arwana nabyo ku giti cye utabwira umubyeyi utabwira papa utabwira mama ariko iyo utambitse ikirenge ukavuga ngo reka ngende nk'uko ndagenda biba bikurangiranye Yesu yaravuze ngo ushaka kunkurikira niyiyange yikorera umusaraba hanyuma iyo ushatse mese gutandaraza ahanda hari naha ndahari reka nkubwire ibigeragezo hari umuntu wavuze ngo ni isabune y'umugenzi niyituma agera ku rugero rwiza ariko nahuye n'ibintu bikomeye byinshi ndashima Kristo wantambukije rero mana ni ibintu byinshi burya ibintu naje kuvuga ni akantu gatoya cyane ni nk'uko uhura n'umuntu wiriwe umeze utemvuye kwa muganga ibyo nyine ukamenya ko yararwaye umutwe agafata paracetamol nibyo ariko Imana yanyujije ubundi hari igihe umuntu aririmba ngo tuzanyuzwa mu ruganda we mbega uruganda utari warugeramo ubundi yurugezemo neza niho umenya kuririmba ibyo wavugaga rero nagiye nca mu bintu byinshi kuko umurimbyi yavuze ngo nyura mu misozi nkanyura mu mataba aho se akarushya umutima ariko reka nkubwire umwami Yesu aratabara ni intwari ku rugamba iyo muhagararanye na uka mbese ukaguma mu mwanya umwe ni ukuri ugera ahantu hashyitse njya nkunda kubwira abantu iyo mpuye n'abantu tukaganira ndashima Imana yampaye umugisha njya mbona abashyitsi iwacu tukicara muri za ntebe nziza Imana yampaye tugasenga nkamubwira naha wicaye ahangaha mu maboko y'Imana n'ushaka kuyibwira ikintu cyose ushatse kuyibwira hari hari umupapa aherutse kumpamagara arambwira ati Claudette urabizi twarasenganye mu mashyamba na he kandi urabizi ko twayibwiraga ikumva ariko uyu munsi nsigaye mbona ari wowe yumva cyane ndamubwira nagwe inyumva kukurusha ahubwo Paulo Petero yagiye kwa Cornelius Imana imutumye arangije aramubwira ngo Uwiteka numye kukubwira ngo mu mahanga yose ukora ibyo gukiranuka Imana iramwemera arangije arambwira nta kazi mfite kandi ndagakeneye nsengera nkabona ndamubwira ntizera Imana we kunyizere ahubwo Imana nifite byose mu kiganza cyayo yarizeye ntekereza ko hari mu gihe yararangije kaminuza hari mu gihe cy'itangira ry'amashuri ni ukuri yamukuye ku kibuye iramuzana imuha ishuri ryiza hari Remera rya Prive ubari mu kazi arasenga na jambo ryarambwiye ngo ntimwishimire ko mwirukana abadayimoni ngo ahubwo mwishimire ko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo hanyuma rero undi muntu yigeze yambwira ngo ari kongo uyu ugenda ngo bawumva umeze ute ndamubwira mba numva ameze uko bisanzwe impamvu mba mvuze ibi ngibi Imana yikoza akantu gatoya nabwo ibikubwiye ngo mbese ugende uhindura ingendo ubone ko hari ukundi hoya nago turagera aho dusiganirwa muri imbyo yavuze ngo twebwe abasiganirwa aho dutegekwa ngo twiteguye kuzajya mu rurembo rw'iza Yerusalemu nago kuba wakwicara mu ntebe nziza kuba Imana yagukorera ubu nago ari ikimana ishaka nago ari we wa mbere siri n'uwa kabiri n'inyuma yawe hari abandi muri imbyo yavuze ngo abagezeho baragwiriye ngo kandi ngo baranezeze umwana w'intama w'Imana ngo nabandi bari mu nzira bishatse kuvuga ngo wakwishima ko Imana yagukoreye hari abandi yabikoreye hari n'abandi iri kubikorera hari n'abandi bashaka kwibakorera bashyizeho umwete ahubwo iki Imana ishaka ni ukuguma mu mwanya mwiza Imana nyagasani Imana ishimwe Imana ishaka kuguma mu mwanya mwiza yarambwiye ngo nari nzi ko ngo uzajya ngo ugendera ngo mu kirere se n'iki gituma ngenda mu kirere ubundi twabonye abantu bambara amakanzu y'ubukwe
tubona abafite izo ntebe nziza tubona abafite imodoka nziza tubona baba muri mu maetage ariko ibi bintu byose nibyo tubonesha amaso hanyuma twe icyo duharanira turaharanira ubugingo nta muntu n'umwe urabubona niki gituma mpinduka ko nta kintu nigeze mbona nageze aho satana atageze imyambi ariko nkunda kubwira abantu nkababwira ngo nimureke tugume kuri iyi mana merutse kugenda n'umumotari arambwira ati reka nkubwire ndabona isi yarahindutse rero ubwo yahindutse abantu babayeho neza n'abantu bubaha imana uzi ko umuntu ubanye n'imana afite ubuzima bwiza nabanye n'imana sindageze aho ishaka yabwiye Gideon iramubwira ngo ugende uko imbaraga zawe zingana ngo nzabana nawe kandi nzakugirira neza ndashima imana yo yabwiye Paul uravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga ubwo ndi kuyibwira ngo nimpe imbaraga za none n'izi ikindi gihe kizaza hanyuma mana nyagasani iyi mana ntago zikunda imese imana yaranyigishije imana iranyigisha ndi umukobwa ndashima imana ko yampinduye ikanshyira mu kindi cyiciro imana iranyigisha ndi umukobwa mba numva nabwira abakobwa bose mbashije kubabona mbese nkababwira nti nimukomere imana irahari imana yaranyigishije reka nkubwire imana yaranyigishije nambara ijipo imwe nambara ijipo imwe imana yuyibwiye irumva ndayambara iminsi myinshi noneho ku manywa nakoraga imirimo isanzwe bwageza nimugoroba bumajije kwira hahandi wamuririmbye arembye ngo inzira itagaragara hakaba mukabwibwi ngo Yesu akakubwira ngo ndi kumwe nawe ujye umuhanga amaso bwariraga nkegura agatenge nkegura na bibiliya narangiza nkajya kubwira Yesu nkamubwira ngo niwe nshuti yanjye ariko nago Yesu yigeze antererana nago nambaye ubusa nago nigeze niyandarika hari ijambo mfite hano mbese ni nk'itangazo riburira abakristo bose rivuga ngo yemwe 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 abakristo mube maso mwirinde guhomboka mwirinde n'abahombotse Yesu niwe ngwate haleluya ndashimira Kristo kuko ari we ngwate nzima uzi ko Yesu ari we ngwate Yesu niwe ngwate rero abantu mbese ijambo ryaravuze ngo yewe ngo kanguka ngo urabagirane uzi ko iki ari cyo gihe cyo kugira ngo umuntu arabagirane iki ni cyo gihe cyo kugira ngo umuntu arabagirane rero nkabwira umuntu wese wamenye imana nkamubwira ngo yewe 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 bamaso wirinde guhomboka wirinde n'abahombotse Yesu niwe ngwate uzi ko iki gihe tugezemo aricyo ingwate original igiye kugaragara Imana nishimwe iryo jambo rikandisome iryo jambo ubundi dukomerezeho tuvuga amagambo y'Imana turita dusenga cyangwa turasenga Imana kugira ngo Imana izibane natwe tubanze dusenge ngira ngo nibyo byiza ariko Imana iteye ubwoba na muntu wayivuga nabi numva hari umuntu duherutse gutongana dupfa imana twarayipfuye arambwira ngo imana ngo ni ingome ngo imana ngo irahemuka ngo kuki ngo yampemukiye ariko ubwo yarambwiye ibintu ngo ni umusore ngo yari afite ibintu byinshi yakoraga mu mafaranga ariko akayiba ku munsi yibaga 100,000 Imana irangije byose iraza iraterurira jugunya yaratunze imbwa ari uwo mu nzu y'Imana rwose ariko ngo ajya gutura akajya agenda afashe inote gutya za 5 agira gutya yereka abantu bose ngo mbese akajya gushyira mu giseke abantu bose yaberetse uko bimeze ariko uyu munsi yarambwiye ati ngiye nkubwire nari mfite imbwa nzitunze uyu munsi imbwa nari mfite na inzu ibamo cyangwa inzu ngendimo kuba mu uyu munsi nta naho ihuriye n'imbwa naho imbwa zanjye zararaga urumva ingwate yo kuba wari ufite amafaranga wibye itarayoyotse wasigaranye Yesu se byagenze gute reka dusenge Imana Zaburi nshya Imana nyiringabo Imana y'imbaraga Imana y'ubutware
kandi imana y'ubushobozi imana ituyahirengeho mu ijuru imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo turagushimye turaguhimbaje tugushimiye kuri umwami w'amahoro tugushimiye imbaraga zawe zikomeye tugushimiye uburinzi bwawe utugaragariza uko bwije n'uko bukeye turatambuka bikemera turavuga bikemera uyu munsi hari abatakibasha gutambuka nk'uko bikwiriye hari abatavuga nk'uko byakagombye kuba bimeze ariko twe watwemereye utwongerera iminsi yo kubaho twongerera iminsi yo kurama izina ryawe nirishimwe duciye bugufi ya rero imbere yawe mana kugira ngo twejeshe amaraso yawe dukureho urubanza rw'ibyaha ndetse no gukiranirwa kuko turi mu isi satani yamanukiye isi yuzuye imiruho n'imihate isi tugendamo tugahura n'intambara ariko ukayiturindiramo twejeshe amaraso yawe ntaba ari twebwe ahubwo izina ryawe kirwe hejuru uri intwari ku rugamba rero Kristo waravuze ngo ukunda bagukunda kandi abagushakana umwete bazakubona urangije uravuga ngo tugende mu misozi tubabwire ibya Yesu ngo nabo bakizwe kugira ngo be kujya mu muriro izina ryawe nirihimbazwe turaha ahantu mana nyemerera ubane natwe mwuka wera w'Imana abane natwe ufate mpira imbaraga z'umudayimoni imbaraga z'ibitavuga Imana mu izina rya Yesu turaguhamagaye ngo mwuka wera abane natwe bareshejwe ntago twayasengera ahubwo turasenze ngo wowe utweze udutunganye tube igikoresho kizima urebe ukishimira kandi turasenze Kristo umwami Imana ngo amagambo tugiye kuvugira aha hantu abinkomezi kuri burumwe wese ijambo ryawe ryarambwiye ngo ni inkota ihiga ikavumbura ndasenze cyane ngo ijambo ryawe rigere mu mitima yihebye ijambo ryawe rigere mu mitima isubiye inyuma ijambo ryawe rikumire abari bagiye kurenga imbibi ijambo ryawe rigarura abantu mu rugo ijambo ryawe rikora icyo waritumye kuko uyu munsi wari ubuzi ntago wigeze ugutungura izina ryawe nirishimwe mana rero ngiye kuvuga ijambo wambwiye kuvuga nyemerera unshyigikire kandi abaryumva rigire ibyo risenya n'ibyo ryubaka kuko uri umwami w'amahoro nubane natwe kuko urabishoboye mu izina rya Yesu amen turabaramukije abantu bakurikira zaburi nshya turabaramukije mu izina rya Yesu ngiye muri kumva nitwa Mutuyimana Claudette haraba mbonye bwa mbere hari nabambonye ariko ndashima Imana ikimpagaritse ntaravuye mu mwanya wayo izina ry'Imana nirishimwe hanyuma tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rifite umutwe tugiye kuvuga mu kanya gatoya yerekeye ni itangazo ku bantu b'Imana abakristo mbese abiyemeje inzira y'umusaraba ni itangazo ryo muri iyi minsi riburira abantu b'Imana hanyuma riravuga ngo yemwe mube maso abakristo mwirinde guhomboka ndetse mwirinde n'abahombotse Yesu niwe ngwate Imana itugirire neza. Reka dusome iri jambo ry'Imana turarisanga mu gitabo cya Yuda. Igice cya mbere turahera ku murongo wa 11 turageza ku murongo wa 13. Hanyuma haravuga ngo umutwe w'amagambo imbuzi zo kwirinda abatubaha Imana n'abiyigisha b'ibinyoma. Umurongo wa 11 haravuga ngo bazabona ishyano kuko bagendeye mu nzira ya Kayini bagahomboka birukanka batirinda bakiroha mu cyaha cya Balamu bohejwe n'ibiguzi bakarimbukira mu bugome bwa Kora. Abo ni intaza mwisangira ryanyu ryo gukundana bagisangira namwe ibyiza bigaburira badatinya ni ibicu bitagira amazi bijyanwa hose n'umuyaga ni ibiti bikokotse bidafite imbuto byapfuye kabiri byaranduwe ni umuraba wo mu nyanja
ushega babira ifuro aribyo ibiteye isoni byabo ni inyenyeri zizerera zibikiwe umwijima wicura burindi iteka ryose Imana idutabare yego tugiye gusoma nandi magambo aboneka mu gitabo cya Zaburi ibice 119 ku murongo w'122 hari amagambo avuga ngo wigwatirize yuko uzagirira neza umugaragu wawe abibone be kumpata Imana itugirire neza twahereye ku magambo cyangwa se ijambo ry'Imana tugiye kuganira rifite umutwe uvuga ngo yemwe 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 aba Kristo mube maso mwirinde guhomboka ndetse mwirinde n'abahombotse Yesu niwe ngwati Imana idufashe kandi tugirire neza aya magambo na amagambo aburira abantu kugira ngo babashe kuguma mu mwanya mwiza Imana yabashyizemo. Umuririmbyi yaravuze ngo mbu mugende ugeze amazi mu mitima isaraye kugira ngo abantu babone gushira inyota babone kubaho neza. Rero iri jambo naryo riravuga harimo amagambo avuga ngo guhomboka. Ndashaka kuyavugaho akantu gatoya nkayasobanura. Abantu twese tuzi igihombo cyangwa se igihombo itiyo itwara amazi birashoboka ko hari igihe nko muri wasake bavuga bati tujye mu murenge wenda warunda cyangwa se mu murenge wa Gatenga tuhageneye amazi metro kibe zingana gutya hanyuma ayo mazi yagiye agahura n'imbogamizi mu nzira akaboneka ikintu kikubita kuri yatiyo amazi akameneka ntago aba kigenze ngo agere nkaho amazi ateganijwe yakagombye kugera hanyuma ijambo ry'Imana ritubwiye iki rero riratubwiye ngo yemwe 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 abantu b'Imana abantu bamenye Kristo mube maso mwirinde kwirinda ndetse mwirinde guhomboka mwirinde n'abahombotse Yesu niwe ngwate muri iki gihe cya none iri jambo dusomye ryatubwiye ngo abo bantu bahombotse bazabona ishyano ngo kuko ngo bahombokeye mu nzira za Kayini ngo bagahomboka batirinda bishatse kuvuga ngo babaye nk'iyo tiyo yajyanye amazi ariko ntigeze amazi aho yagombaga kugera nk'uko byari bikwiriye rero abantu ba Kristo bagambire ko uru rugendo twatangiye tuzarugenda tukarugenda mu mwuka kandi tukazabasha kurusohoza amahoro ariko abantu bamwe baratambitse mu nzira bakubisemo ibintu bituma y'amazi adakomeza kugenda abantu bamwe bageze aho baparika kandi mu by'ukuri ntabwo abantu barangije kugerayo rero ijambo ry'Imana ritubwiye iki Kayini baratubwiye ngo twirinde kugendera mu nzira za Kayini. Kayini yari afite umuvandimwe Abeli ariko nago yigeze amugirira neza nk'uko byari bikwiye. Nago yigeze amwereka urukundo rwa kivandimwe nk'uko byari bikwiriye. Ahubwo yamugiriye ishyari aramwanga kugeza ubwo amutera inkota. Ariko biravuze ngo abo ngabo bagendeye mu nzira za Kayini bafite ishyano bazabona ishyano ngo kuko ngo bagiye batirinda. Imana idufashe kandi tugirire neza. Hanyuma ijambo rikavuga ngo wowe wumva ibi, wowe wumvira ijambo ry'Imana, wirinde guhomboka we kugendera mu nzira ya Kayini. Bishatse kuvuga ngo icyo Imana idusaba nuko dukomeza inzira imwe. Nta muntu hari umuntu waririmbye indirimbo avuga ngo niba ngo warahisemo neza inzira watangiye yo kubana na Yesu ikomeze ngo nyagasani muri kumwe. Rero iyo ubanye n'Imana neza ijambo ryarambwira ngo nuko mumere uko mwari mukimeze mugihamagarwa. Uyu munsi umeze nk'uko wari ukimeze ugihamagarwa. Uyu munsi uko wakoreraga Imana ni kuki yikorera uyu munsi uko wirindaga ibyaha ni kuki byirinda hari abantu rero bamaze gutatira igihango bagiranye na Yesu Kristo hanyuma bakareba uko kurudete ngenze ukifuza kugenda nkanje ariko ijambo ry'Imana cyangwa si imburo y'Imana iravuze ngo yewe bamaso hagararira aho ngaho urebe yuko uko wakoraga kera ari kugikora
Imana itugirire neza. Muririmbye aririmbye avuga ngo mbese izina ryawe ryanditse mu gitabo. Arangije avuga ngo Mana umpishurire niba iri zina ryanjye ricyanditse mu gitabo cy'ubugingo. Imana iturengere kandi itugirire neza. Ibintu rero bihombora abantu ni byinshi. Wakwibaza ukavuga uti se ko nari igihombo ayo mazi ko atandimo bizamenekera hehe bizagenda bite ariko akagakiza twahawe mbese dukwiye kugatwara twigengesereye kuko ni ikintu cy'agaciro cyane twahawe rero ubwo wagiriwe amahirwe umuririmbyi aririmbye aravuga ngo ntago nahora mbaririza iby'urugendo rwawe ngo cyangwa ngo nshidikanye kugukorera ngo umurimo wanjye n'uyu nuwo kugukurikira no gukomeza iyo nzira nk'uko wayimenyesheje iyi nzira rero uyu mugenzi nshaka kuvuga uri muri wowe nakagakiza wahawe ugomba kumurikira abantu bose ugomba kuba isoko ihembura abandi bantu ntuvuge ngo ntago ndi igihombo ntago ndi iriba ntago ndi itiyo uravuga ngo ni iki namena ni iki cyahombotse uko wari uri kera uyu munsi ni kukiri aya mazi iyi nyota wari ufite yo gushaka umwami Yesu uyu munsi ni kukimeze abantu bahombokeye mu bintu byinshi cyane bitandukanye ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo wowe umvise ibi garukiraho ngaho ubu mugende ugeze amazi meza mu mitima isaraye abihebye abashavuye ababuze umunezero ababuze uko bagira mbese abo ngabo Imana irashaka yuko ubagarura mu nzira nziza bakakubona bagahindukira bakakubona bakavuga ngo ari kuko biri kose uyu muntu yabanye n'Imana rero ibihombora umuntu ni ibintu byinshi cyane ubuzima bwa kujyana ahantu ukavuga ngo ari kuko biri kose mara iminsi ingana gutya ntarya ariko mbona ahantu hari igitoki cy'umuntu mara iminsi ingana gutya ntambuka kuri butike ngasanga hari imiceri bafunguye kugira ngo mbashe sinakoramo nkayoramo no kurushye cyangwa se n'igikombe nkagenda nkarya bamaso wirinde guhomboka ibyahombora umuntu ni byinshi yewe hari ikintu kigeze kumbaho ndi umutanga buhamya bwabyo igihe kimwe nigeze kubaho nambaye ijipo imwe kandi suko natambukaga ngo mbone abacaguwa zirahari abacuruza imyenda barahari mbega n'abandi bantu barambara ariko naravuze ntuwiteka mu biganza byawe harimo ikintu cyose nta muntu wigeze agukurikira ngo umwikoreze amaboko nawe aguhamagaye ngo umwihorere nanjye nshaka kumenya ujye uvangwa abantu ngo bagukurikiye uzabahemba uzabagirira neza nanjye nshaka kumenya ikintu uhemba abantu niki uhemba abantu nanjye ngiye kugishimikira gikurikire ndebe ntago najyaga njya mu materaniro yo ku cyumweru Bibiliya ivuga iki iravuga ngo nuko mube maso mujye mukurikirana kandi mukunde guterana kwera Imana idufashe kandi tugirire neza icyo gihe ya materaniro y'icyumweru nago ngiye nayajyagamo kuko wa mwenda niwo nagiraga wonyine ariko Imana yaravuze ngo nzabigisha ubwenge hari igihe umuntu asenga Imana ikamubwira ngo nguhaye ubwenge ubwenge bw'Imana ni ubwenge bufatika ntago ari bwa bundi ubwira umuntu akakubwira ngo ariko nguze ubwenge hoya Imana yiguhaye ubwenge iguha ubwenge bufatika byageraga ku mugoroba hahandi wa muririmbyi yavuze ngo inzira itagaragara hakaba mukabwibwi ngo Yesu arakubwira ngo ngende kumwe nawe nanjye nafataga agatenge nkambara na ka kajipo kamwe nabaga mfite hanyuma nkajya ku musozi nkajya mu ishyamba nkajya kuyibwira ngo ari kuwiteka nzi yuko ushobora byose nta kintu kibasha kuroguya imigambi yawe iki kintu nyivugiye iki cyangwa se iri jambo kizemo ndivugiye iki cyo kuvuga ngo nambaye ngo ijipo imwe ariko nubaha Imana ni ukuvuga ngo muri icyo gihe iyo nza guhomboka nari kugenda nkajya ndeba handi mukabwibwi nkabara yewe nangahe uriya mwenda nangahe wenda nkaba mfite nk'urukapu gutya nkarwikenyezaho nkakuriramo ijipo imwe yayindi mbashije simbashe kuyishyura nkatwarinde ko Imana iri kukubwira ngo bamaso wirinde guhomboka ibyaguhombora ni byinshi Imana nawe izakugirira neza nuko uvuga ngo sinigeze mvuga ngo ntambike ikirenge ngo hari ngo uyu musore yangurira ka ngo hari ngo nasabirize nuko uri sinasabirije ariko
kw'Imana imenye umusatsi uri ku mutwe wacu ikamenya byose ukeneye irakureba ikakwitegereza birava ngo nimugira ishyaka ry'ibyiza ninde uzabagirira nabi Imana yarandege n'ukuri kwihora uyu munsi nago nyambarije ipimwe kandi Imana yihindura amateka nago nakomeje kwambarije ipimwe ndashima Kristo haleluya uyu munsi sinyambara umwenda umwe ariko nukubana n'Imana ibihe tugezemo nibibi ibihe tugezemo biragoye ariko iyi Imana yuri kumwe nawe ukabwira ngo Mana ndiyemeje ndashaka kugendana nawe ndashaka kubana nawe ngusabye kunshyigikira Imana ikusi ni kasi kasi nahayo Imana nawe ugiye gusiga wenyine ariko iyo utambitse ikirenge kavuga ngo uyu munsi ndabana n'Imana ejo nge kwinagwa ariko bigenda Imana nta kintu mwavugana bishatse kuvuga ngo Imana ikeneye yuko abantu babana n'Imana nkuko bikwiriye mbese maramaza bibiri ravuze ngo ukunda ubugingo bwe azabubura ngo ariko ububura kubwo kuronka Kristo nguwo ngubugingo azabuhabwa Imana nishimwe rero byarakomeje muri imbya vuze ngo nyura mu masozi nkanyura mu mataba ngo hose yakarushya umutima ngo ariko ngo njyatsa uwiteka kugira ngo amfashe haleluya ngo ariko nawe nago ajya atinda kunyumva Imana nishimwe ndabwira umuntu wese unyumva ndabwira umuntu wese uzanyumva ndabwira umuntu wese uzumvira ijambo ry'Imana ngo nabe maso yirinde guhomboka yirinde nabahombotse kuko hari abantu bamaze kuva mu nzira y'Imana kandi iminsi mibi igihe kibi kirageze igihe cyo guhamya Imana wageze ni iki kirageze abantu bitwikiriye ijoro mu ijoro ni habi mu icuraburindi ni habi umuntu wahamije Imana uyu munsi ari usanga atakiyihamya akakubaza ngo ariko uracyaba mu nzu y'Imana ngubwo se ngo nge ko ntacyo nayibonyemo wowe uyirindiriyeho iki wowe hari icyo yagukoreye gitumye uyigumamo abo bantu barahari bari gukangurira abandi ngo mwiguma mu ijambo ry'Imana ariko umuririmbyi yarimbye aravuga ngo nguguma mu ijambo ry'Imana ni uzahora himbaza Uwiteka Imana Imana nishimwe rero nshuti yanjye ndakuburira kandi nanjye niburira ngugume mu ijambo ry'Uwiteka Imana Imana iyo uri kumwe nayo we gucika intege imyaka urugero wenda reka ndutange waba uri umukobwa ukavuga ngo ariko Imana ko yavuganye nanjye hanyuma nkaba mbona abandi bari urungano umwe abyaye kabiri gatatu njyewe ndacyameze gute ejo ukavuga ngo wo kwa Yohana ejo bundi yarishyingiye wo kwa Martini ejo bundi yarishyingiye turangana biragenda bite ariko guma mu mwanya umwe Imana ni inyangamugayo ntago ihemuka Imana ntihemuka muririmbyi yavuze ngo uritwa nihemuka niyo mana yanjye rero uyu umuntu wese ayiririmba uko abyumva bitewe n'ibyo yamukoreye Imana nihimbazwe rero ndashaka kukubwira ngo wihombokera ku musore wishyingiye wihombokera ku mukobwa wishyingiye wihombokera ku mugabo wataye urugo wihomboka mugabo ngo uvuge ngo urako yarutaye ngo urako akubita umugore we ngo nanjye ngiye kujya mbikora hoya guma mu mwanya umwe geza amazi ku bantu basaraye umuntu nakubona abone kuri intangarugero avuye ngo ariko ruriya rugo rwo kwa kanaka byagenze bite mbega guma ku mwanya umwe umenye umere nk'uko ari ugihamagarwa Imana idufashe kandi tugirire neza imyaka ugezemo wa musore we imyaka ugezemo wa mukobwa we ibigerageze urimo wa mubyeyi we ibintambara urwana wa mugabo we mbese ibigerageze urimo mu murimo w'Imana hutuye mbese uko bigenda kose wicika intege Yesu niwe ngwate haleluya ndashima Imana yuko Yesu ari we ngwate Imana nishimwe ariko Yesu akubera ingwate iyo wavuze ati ndahagaze sinshaka guhomboka harabona abonye bahomboze uziko hari abantu bahombotse muri iyi minsi hari ibintu byaziraga bisigaye byaraziruwe abantu batakibona ko ibintu byaziruwe ukabona umuntu yari umuntu w'Imana ukabona yubahaga Imana ariko ugasanga afite imisatsi isigaye itetema gutya iranyerera hari ukuntu imeze icyo gihe nta guhombotse
nkaza nkavanga ariko kanaka ko nigeze kumubona ameze gushya njyewe mbigenje gushya ntago byagenda ko icyo gihura hombotse ntago gitufite amazi ageza ntago umugende wa ukigeza amazi ku mitima isaraye wamba bari ukaba amaso kirinda guhomboka abantu muri iyi minsi ko bahombotse abantu muri iyi minsi ko bataye ijambo ry'Imana urahura n'umuntu akakubwira ngo mbese ngo we uracyari mu nzu y'Imana ni heza nshuti zanjye mureke tugume ku Mana Imana ntago ari intago igihemuka n'inyangamugayo imyaka ugezemo nitume urekura icy'Imana yashyize mu kiganza cyawe ubuzima ubayemo ni butume urekura icy'Imana yashyize mu kiganza cyawe iyo urekuye hari umuririmbyi warimbye aravuga ngo nshuti yanjye ngo nugamburura mu makuba ngo uzabukojeje Imana isoni ngo kandi nusubira inyuma nabwo uzabukojeje Imana isoni umuririmbyi umwarangije arimba ngo nuva mu murongo ngo harajya mundi mu mwanya wawe ngo kandi ngurabura amahirwe Imana ni turengere idufashe kuguma mu mwanya mwiza impamvu namye mvuga ngo ngurubyiruko ngo imyaka ngo ibigeragezo intambara njyewe ndi gusabira abantu nanjye nisabira ngo umwuka wera w'Imana agume muri twebwe kandi aturane natwe njyewe ndashima Imana yuko hari umurimbyi yavuze ngo ntago ngo izadusiga nk'impfubyi nago izaduhemukira ngo ubwa ngo atesheje ingabo ze ngo ajya ntungisha amano yo mwijuru haleluya Imana nishimye nge rero hari igihe cyageze hari igihe umuntu wenda agira akavuga ngo ku myaka ngezeho ngo mana bizagenda bite ko ndi umukobwa ugeze muri iyi myaka ko ndi umugabo maze imyaka ingana gutya nta kintu ndageraho ko ndi umubyeyi ugeze muri iki gihe maze imyaka 5 nubatse ariko nta kintu ndabona ninjiza mu rugo nk'abandi babyeyi nta kazi nzimarira iki bizagenda bite ukavuga ngo ko ndi umukobwa nkaba ntagira n'ibihumbi 20 kuri konte ku myaka ngezeho bizagenda bite ko umusore nteganya kubaka urugo nkaba ngeze kuri iyi myaka nta mafaranga na macya mfite kuri konte bizagenda bite bamaso we guhomboka Imana mbese igukore ku maso ubashe kubona abantu bahombotse bakagwa mu nzira kugira ngo utagwa mu nzira Nge rero icyo gihe nakigezemo mbona imyaka ababyeyi bakajya bambwira ati ariko kudashaka abandi ko bashatse bimeze bite ni iki kibura noneho nge nafashe imyaka nari mfite ntago wapfa kubyishoboza nafashe imyaka nari mfite ndangije ndavuga ntuwiteka rero hari igihe kinini cyabayeho ntagira akazi ko gukora ariko nkavuga ngo nzabana n'Imana uyu munsi uko bwiriwe josi ko buzaramuka Noneho ikintu naje gukora nafashe imyaka mfite sinzi hari umuntu umuntu ufite imyaka 11 saba afite imyaka mike ya cyanera abafite icyerekezo cy'ubuzima aba rwose abafite imyaka mikeya abayumva ati imyaka niyo mfite njyewe rero igihe cyarageze ngira imyaka ndangije ndavanga ariko kuri iyi myaka mfite kuri iyi myaka mfite njyewe ubu ngubu mfite imyaka 11 wakwibaza ngo wari ugize imyaka ingahe nari ngize imyaka 30 rero hari igihe ufata imyaka ufite hanyuma warangiza cyangwa se ukavuga ngo muri iki gihe mu myaka iyi n'iyi njyewe nzaba byaragenze gutya ariko imigambi y'abana b'abantu ntago ari yo migambi y'Imana Imana idufashe tugirire neza imyo myaka yarageze ubundi njye najyaga nicara nkavuga ngo njyewe urumva nkitangira gukizwa kwa kundi ubugenda gakeya mbese hari ukuntu ugenda gakeya utari wafata umurongo mwiza ugenderamo navuga ngo njyewe ningira imyaka 25 ntari nashaka ubundi ku myaka 25 njyewe ngomba gushaka umugabo urahari nawe ubivuga urahari nawe urimo kubyibaza urahari mu papa urimo kuvuga ngo imyaka ngize imyaka maze nubatse urugo abandi ko bubaki inzu zabo bagatura njyewe ndi mu biki Imana ikora mu gihe cyayo kandi gakorera igihe wowe ukimana igusaba nukuguma mu mwanya umwe ntuhomboke ukirinda na abandi biruhande rwawe bahombotse
Bibiliya Zaburi igice cya mbere iravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi niyicarane n'abakobanyi ngo amategeko y'Uwiteka akaba ariyo yibwira ku manywa na nijoro ngo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi ngo kandi ikintu cyose azakora kizamubera cyiza. Bishatse kuvuga ngo iri jambo turihuze n'iryo tumaze gusoma rivuga ngo ube maso wirinde guhomboka wirinde n'abahombotse. Abo ni ba bakobanyi ijambo ry'Imana ryavuze ishaka ko uca kure yabo ukagendera kure yabo ubundi ugahagarara mu mwanya umwe n'Imana. Nyo icyo gihe rero kigeze urumva igihe cyarageze ngize imyaka 23 ndavuga nti mbo maze igihe kinini nta kazi mfite ariko ubwo mbonye ikintu cyo gukora nkaba mbona nabona isabune ntago nzahomboka ntago mbese nzakurikira babandi nabonye ngo bagiye urumva nari maze ariko gufata umwanzuro ku myaka 30 nari maze gufata umwanzuro ndavuga nti uru Uwiteka ryo zina ryawe uri umwami wanjye uzajyuma umwenda nambare umpinduranyirize sinyambara umwenda umwe hanyuma nindangiza ngende mu nzu yawe ngushime. Ndangije ndavuga ngo Pawulo yavuze ijambo ryiza arangije aravuga ngo ubwanyu muzi yuko aya maboko yanjye ariyo yankenuraga nabo twari turi kumwe. Ndangije ndavuga nti data urakoze kumpayeho gukura isabune kumpayeho gukura amavuta ntago nzahomboka sinzajya mu muhanda sinzajya kwiba sinzasabiriza ahubwo urakoze kugira ikintu mfumbatiza mu kiganza cyanjye. Imana ishimwe icyo gihe yari intabaye ariko ndangije ndayibwira nti Romana nkubwire ku myaka yanjye 30 ngize ubu nago mfite imyaka 30 ahubwo mfite imyaka 11. Uri kumva icyo kintu cyo kuvanga ufite imyaka 11 izo mbaraga wazikura hehe atari Uwiteka uzitanze. Haleluya! Hashimwe Yesu uzana mwuka wera w'Imana agatsindagira ibintu mu muntu agashyiramo mwuka wera w'Imana. Mwuka wera n'izindi mbaraga agutambutsa ahantu utakwitambutsa ariko mwuka wera nago yaza muri wowe waramaze guhomboka nshuti yanjye nkubwire nkuburire iri tangazo ryumve yewe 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 nshuti yanjye igihe wahombotse nta hantu ubugihuriye n'Uwiteka Imana. Imana idufashe kandi turenge. Noneho iyo myaka imaze kugera nashatse ubuzima nkajya numva mfite imyaka mikeya nkajya numva ariko se wakwibaza ngo imyaka 30 nari maze gukuraho imyaka ingahe nimaze gukuraho imyaka 19 ndangije mbwira Yesu ndamubwira nti rero namaramaje kugukorera njyewe nago nzakuvaho nange ntegereje ibihembo hemba nzi yuko uhemba neza uri inyangamugayo. Uguri kumva niba nari maze gufata imyaka 11 nkayifata nkayishyiraho mu gihugu cyacu cy'u Rwanda umukobwa ugise imyaka 21 niba wemereye gushyingirwa. Bishatse kuvuga ngo nari maze kubwira Yesu ndamubwira ngo ubwo mfite imyaka 11 ubwo ningira 21 uzanyubakira urugo nirengagije ya myaka 30 mfite. None ufata ya myaka 11 wongereho ya yindi 19 wongereho ya yindi 10 nzongereho ngo bibe imyaka yo kugira ngo nubakirwe urugo ubwo sirumva byari kuba bimeze bitera byari kuba ari ibintu bikomeye. Hashimwe Yesu watanze imbaraga akavuga ati izi imbaraga ndaziguhaye. Bibiliya yaravuze ngo kubwo kuronka Kristo ibyari inyungu zacu twabihinduye igihombo. Impamvu mvuza aya magambo Imana yarashyigikiye kubwo kubana nayo nawe nubana nayo neza izagushyigikira kandi izakugirira neza. Wabona imbaraga zikubwira ngo ngufata ngo imyaka 30 ngo uyihindure imyaka 11 birashoboka biteze ariko ku Mana ngo bidashobokera abana b'abantu ibintu byose birashoboka. Rero nshuti yanjye imyaka ugezeho ye kuguhombora ibigeragezo ufite bye kuguhombora ahubwo izere Kristo umwami wa mahoro niwe wenyine. Iki ni cyo gihe cyo kubana n'Imana nk'uko bikwiriye. Irinde abantu batubaha Imana, irinde abantu bumva yuko Imana itakiri mu ruhande rwacu, irinde abahanuzi b'ibinyoma nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwiye ngo twirinde ab'iki gihe biyobagiza. Imana idufashe kandi tugirire neza.
noneho hari irindi jambo rivuga ngo hanyuma numara kuba amaso ukirinda guhomboka n'abahombotse ngo Yesu niwe ngwate Imana nidufashe kandi tugirire neza. Dawidi yasenze isengesho ryiza aravuga ngo yewe Kristo ngo wigwatirize ku mugaragu wawe kuzamugirira neza. Hari ahantu Imana rero abanye na Dawidi imaze kubana na Dawidi igihe ari mu misozi aragira intama arwana n'idubu arwana n'isega aricara aratekereza aravuga ngo ari kuwiteka wabanye nanjye kijyagiye ntago intare zigeze zintanyurira mu ishyamba arangije avangu rero ahantu ngeze na ahantu hakomeye cyane arangije avangu rero witeka wigwatirize kuzagirira umugaragu wawe neza abanyabyaha cyangwa se abanyamahanga be kumpata. Ariko hari ikintu cyatumaga Dawidi yumva hari ashatse gusaba cyangwa se gusenga iryo sengesho nuko yumvaga nta mutima umucira urubanza. Dawidi yarazi ubwenge. Dawidi yakoserezaga Imana yacaga bugufi akavuga ngo uwiteka nzi yuko uri umwami w'abami nzi yuko uri intwari ku rugamba nzi neza ko ari wowe wica ugakiza ushyira ikuzimu ugakurayo none uyu munsi nakoze ibyangwa n'amaso yawe nkuhungiyeho nciye bugufiya mbabarira ibyaha n'ibicumuro mbabarira uko nagenze uyu munsi nabonye biba nanjye ndiba uyu munsi nabonye basambana nanjye ndasambara uyu munsi nabonye abaterekera nanjye ndaterekera uyu munsi nabonye bavuga nanjye ndavuga ariko uyu munsi ndagarutse nahombotse ntago nagenze nkuko bikwiriye nabanye nabahombotse abantu bamaze gusohoka mu nzu yawe abantu bamaze kuva mu byizerwa abo ngabo nabanye nabo ariko ndagarutse umbabarire unyeze untunganye wongere unshyire mu ntama wongere unkure mu gitabo cy'irimbukiro hanyuma utsubize mu gitabo cy'ubugingo. Dawidi rero ubwo bwenge yarabuze ngo guca bugufiya imbere y'Uwiteka Imana akayerekaho ya ibyayitandukanyije akereka Imana ati Imana ibi byantandukanyije nawe ariko ngirira neza yamara kumva umutima ukeye Imana ni inyemba bazishimwe yakumva amaze kugirana ubusabane n'Imana irangiza akavuga ngo Uwiteka Imana ngo ndagusabye ndakwinginze noneho wongere wigwatirize ku mugaragu wawe kuzamugirira neza. Iyo wahombotse ubigenza gute? Iyo watandukiriye mu nzira itari y'Imana ubigenza gute? Uragaruka ukabigenza gute? Dawidi we ko ariyo mpamvu yasenze iyo sengesho akavuga ngo wigwatirize ku mugaragu wawe kuzamugirira neza hanyuma wo wiyo byagenze gutyo ubigenza gute? Biri jambo ry'Imana iratubwiye ngo numara kugendera mu murongo mwiza w'Imana igushaka izongera yigwatirize naze gutangara. Ujya kumva umuntu arakubwiye ngo nagiye muri banke ngo kwaka inguzanyo ngo burya ngo natanze yanzu yanjye ibikabuga natanze yanzu yanjye ibimusanze ubu noneho ngiye kubaka indi nzu nziza y'icyerekezo kuko mfite ingwate Imana idufashe kandi tugirire neza. Umuntu akakubwira ngo ngiye ngo mfite icyangombwa cy'ubutaka ngo ngenda ndi fiyeri yuko ibyo bintu mbifite. Umunsi akakubwira ati ngewe ngiye gutangira business ikomeye izazana amafaranga menshi kubera yuko mfite ya etage yanjye mfite ya kadasiteri yanjye ni ingwate ndumva nkomeye nzajya nyigendana urumva mbese ndakomeye wowe ingwate yawe ni iyihe? Niba umuntu afite inzu ye wowe ufite iki? Ubu niba utuye mu nzu ukodesha mu mujyi wa Kigali ingwate urayifite ni icyo ufite muri iki gihe cya none igihe kirageze kugira ngo umuntu wese agaragaze ingwate ye yimeye mbese uko abandi bavuga ngo mfite inzu nziza etage imodoka ni ingwate bizagenda gutya mbega wowe ni icyo urimo kwirata ingwate yawe ni iyihe? Dawidi ko yavuze ngo wigwatirize ko namenye ko ari we ngwate yanjye burya n'impamvu amasega ntanyaguraga ko ari uko ari wowe ngwate yanjye hanyuma uvuge ngo harya ngewe ingwate yanjye ni iyihe? Ni iyihe yinzu ko yafatwa n'inkongi y'umuriro ingwate yanjye ni iyihe? Uyu murima wanjye ku imvura yagwa isuri kawutembana nzaba nsigaranye iki? Dawidi arangije aravuga ngo uwiteka we aravuga ngo uwiteka amaze gusobanukirwa neza ko ari wowe ngwate arangije aravuga ngo rero wongere wigwatirize ku mugaragu wawe kuzamugirira neza Imana ishimwe haleluya. Ndakubwira ngo uyu munsi bamu nzira nziza z'Imana Yesu niwe ngwate kandi igihe kirageze kugira ngo abantu bose bagaragaze ingwate zabo.
ziko igihe tugezemo ari cyo kugira ngo umuntu wese agaragaze ingwate ye. Iki nicyo gihe tugezemo cyo kugira ngo umuntu avuge ngo ni wowe ngwate, ariko ingwate nzima ni Yesu Kristo. Yesu ntabwo imvura iyije ikubita y'amazi menshi ngo imwirukankane imuhururane. Yesu ni we ngwate, ariko aya mazi yaje acemba umurima hanyuma igasiga ibintu by'imiferege n'imigunguzi, ama ubutaka bukagenda. Hanyuma ndimo kuvuga ngo wowe ingwate yawe ni iyihe? Yesu ubundi dore hariho imitungo yimukanwa n'itimukanwa. Haleluya. Ariko Yesu twahisemo uramwimukana mu bibazo, uramwimukana mu bushumeri, uramwimukana mu bukode, uramwimukana mu rugendo, muragendana. Yesu niwe ngwate nzima. Iyo uvuye ukajya gutura irwamagana, Yesu muragendana, ntago ajya sigara. Ufite iyihe ngwate? Ko ndimo kukubwira ngo wirinde guhomboka, ube maso, umenye iminsi tugezemo, umenye ko Yesu ari we ngwate. Igihe tugezemo nicyo kumenya ingwate nyirinzina aho iherereye. Ingwate nyirizina iherereye hehe? Izi nzu inkongi y'umuriro iraza zigashya. Ingwate yawe we ni iyihe? Yesu ko ari we ngwate. Uyu munsi wa none Yesu niwe ngwate, ariko ntago azakubera ingwate. Nasomye ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 7 umurongo wa 11. Reka tuhasome nawo. Zaburi ya 7 umurongo wa 11 haravuga ngo ingabo inkingira ifitwe n'Imana, ikiza abafite imitima itunganye. Imana ishimwe. Masubiremo. Ingabo inkingira ifitwe n'Imana, ikiza abafite imitima itunganye. Imana idufashe tugirire neza. Iri jambo rivuga ngo Yesu niwe ngabo inkingira, Yesu niwe ngabo idukingira, yiza kugirwa n'abana b'abantu nta hantu wari kugera, yiza kugirwa n'umuturanyi nta hantu wari kugera, ubyibuke, yiza kugirwa nabo mu muryango wawe nta hantu wari kugera. Ariko dushimiye Kristo ko ari we ngwate. Hanyuma undi murongo ukurikiye uravuga ngo ariko ngo ikiza abafite imitima itunganye. Hanyuma iyi ngwate nayo igirwa n'abafite imitima itunganye. Umutima wawe uratunganye? Umuririmbyi arimbye avuga ngo wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Imana idutabare. Imyambaro yawe irera, uri mu murongo mwiza. Mbese ntago waba warahombotse? Mbese iyi ngabo izakuzaho gute kandi udafite umutima utunganye? Isuzume neza, umenye neza, uvuge uti uko biri kose igihe kirageze ngo mbwire Uwiteka ngo igwatirize. Turashimira Kristo umwami Imana wigwatirize. Nge yari igwatirije ku buzima bwanjye, ndabibona mu minsi yashije. Uwiteka ashimwe ko yigwatirije. Rero banza umenye ahantu uhagaze, umenye ngo ariko iyi ngabo numvise ndayifite izanzaho gute nibe nafite umutima utunganye. Imana idufashe kandi tugirire neza. Iyi ngabo niba ikiza abafite imitima itunganye, uwanjye uratunganye. Ntago nahombotse se? Sinabonye abandi bavuga nkavuga, sinumvisha abandi basebanya nanjye ngasebanya, ntago nateranije bagenzi banjye, ntago nabonye abantu bambara ibigezweho nanjye nkambara ibigezweho. Nshuti yanjye muvandimwe nkurikiranye, iki ni igihe cyo gucebura, ni igihe cyo kubana n'Imana. Wakwibaza ngo gucebura ni ukugira gute? Ni igihe umuntu aba afite, ni igihe umuntu, sinzi ukuntu nabigenza kugira ngo mbikwereke. Ni ukuvuga ngo ni igihe uba ukenyeye ibintu birebire bigeze hasi, hanyuma byamara kugera hasi, iyo utambutse ntabwo bibasha kugenda nk'uko byakagombye kuba bimeze. Reka nze mbere ku rugero rw'ukuntu berekana gucebura kugira ngo bigende neza. Gucebura. Ni ukuvuga ngo gucebura ikintu bishatse kuvuga, nari mvuze ijambo ngo gucebura, iki ni igihe cyo gucebura ukamenya neza yuko uhagaze mu murongo mwiza utaba waramaze guhongoka. Ni ukuvuga ngo gucebura ni igihe ufata
ubashe wenda wambaye umwambaro kanze mbibereke kugira ngo umenye ukuntu giye gucebura muri ino minsi ya none murabona iyo nkuko nguko ngiye gukenyera urabona ndakenyeye bigeze hano gutya hasi nukuvuga ngo igihe haje kambi kore gutya igihe ubu tuvuge gutya urahangaha hanyuma habonetse ikintu cyangwa se haje ikintu gitunguranye kigusaba yuko ugomba guhungisha amagara yawe ugomba guhunga nukuvuga ngo mu gihe meze gutya nzirukanka bize bigire gutya nende gutsikira bimfate bimfate gutya mbura ukuntu mbigenza noneho iyo bavuze gucebura urafata ugakenyera neza ugakenyera neza ukikwiza kuburyo niba umaze kumera gutya uzirukanka gutya nta kintu kigutega ariko numara kuba bigeze hasi bigutega ntago uzabasha kwirukanka nkuko bikwiriye rero iki gihe tugezemo ni igihe cyo gucebura tukabana n'Imana ni igihe cyo gucunga izamu ryawe neza ni igihe cyo gucunga umugende wawe neza ni igihe cyo kumenya neza yuko utigeze uhomboka Imana idufashe kandi tugirire neza ijambo ravango ngo bamaso wirinde guhomboka wirinde n'abahombotse mbese muri iyi minsi ntago waba warahombotse muri iyi minsi bimeze bite ku ijambo ry'Imana ririmo kuvuga ngo bamaso ntago waba warakenyeye ibituma udatambuka ntago waba warikenyeje ibituma udatambuka ntago waba warikwijeho ibituma udatera intambwe ijambo ry'Imana riri kuvuga ngo bamaso umenye aho uri ariko inikiye cyo kugira ngo umuntu abashe kugira gute kugira ngo abashe guca muvandimwe nshuti yanjye igihe tugezemo ni igihe Imana igiye gutabara abantu siko ari igihe cyo Imana igiye gutabara abantu ikabagirira neza ha Dawidi yibutse iminsi ya kera arangije ngo ayiramburira amaboko none wowe uzabwira Imana ute ngo ntabara kandi waramaze hari ibintu wamazije gutakaza mu buzima bwawe ijambo ry'Imana wararitakaje wakundaga kumvira umwuka ntukiwumvira Imana iragutabara biciye hehe nkabwira umuntu uri mu mwanya umwe cyangwa se nkamubwira ngo garuka mu murongo mwiza Yesu niwe ngwate yawe Yesu niwe ngwate yawe ubuza akazi Yesu niwe byose ubuza ukugenza urihebye reka nkubwire nshuti yanjye iyo ufite iyi ngwate Yesu ubasha kuvuga ngo uko biri kose iyi nzu ndayifite mfite ingwate kuko ufite ingwate Yesu iyo ufite Yesu uravuga ngo iyi business ndayikora kuko ingwate yanjye ni Yesu haleluya iyo ufite ingwate Yesu uravuga ngo uko biri kose uru rugendo Yesu ari kumwe nanjye kubera ko ari we ngwate haleluya Imana nishimwe iyo ufite ingwate Yesu uravuga ngo mana isi nibiyuzuye nibyawe kuko ari wowe ngwate Imana nihimbazwe ariko ngo ingwate izagirwa n'abantu bafite imitima itunganye babaye maso nibe warahombotse urumva uzabona iki ku Mana iki gihe tugezemo ni igihe cyo kugira ngo tubane n'Imana uko bikwiriye Imana idufashe kandi tugirire neza witsuzume mu mutima wawe Imana yavuganye nawe ibintu byinshi ariko nibe warahombotse nta wumve nyine ko byatakariye aho ngaho nibe warahombotse nyine byararangiye nibe warasambanye utarasambanaga wabwiye Imana ngo nago nzasambana wumve nyine ko byatakariye aho ngaho ahubwo garuka ku rufatiro ruzima wongere ubwire uwiteka umubwire ngo nahombokeye mu nzira ya Kayini muri aya magambo twasomye harimo ijambo rivuga ngo abantu bahombotse bazabona ishyano noneho ijambo rikavuga ngo bahombokeye ngo mu nzira ngo za Balamu ngo bagenda nyine ngo bohejwe n'ibiguzi wowe ntago byaba byarakoheje ntago waba barahombokeye mu kazi ukora Balamu we ngo ko yohejwe n'ibiguzi bamubwira ngo vuma ubwoko bw'Imana ucunge neza utaba warahombokeye muri ibyo biguzi ntago wahombokeye mu kazi ukora mu mafaranga wirwamo ntago wayahombokeyemo mu mirimo yawe ya buri munsi muri wa munzani ufite upimira abaje guhaha ntago waba warahombotse ukawujya urwara kugira ngo uzajye ubona ko wungukaho utuntu dukeya nitwiyongeranya abari yo nyungu yawe nshuti yanjye ntago waba warahombotse wisuzume neza turebe niba waba utarahombotse ubuse uzatakambira Imana ute
kandi ikureba igasanga utaragejeje amazi ku mitima isaraye nk'uko byari bikwiriye. Aho utuye ntago waba warahombotse, mu baturanyi ntago waba warahombotse, ucunge neza kutahombotse, ubanye gute n'abaturanyi. Imana idufashe kandi turengere, itugirire neza. Usigiye tugezemo ko ari igihe umuntu agiye kuvuga ngo arigwatirije cya gihe, wongera wigwatirize kubera ko nabigenje gutya, kubera ko numviye itegeko ryawe, kubera ko nacebuye, kubera ko nta bintu nikenyeje byatumye bibyaziritse amaguru ngo ntananirwa kugenda. Ongera wisuzume, wininire, urebe neza. Hanyuma ijambo ry'Imana ryakomeje riratubwira ngo ni ntaza. Intaza nibuye riba mu mazi riranyerera cyane, iyo urikandagiye uko byagenda kose wikubita hasi. Ntago waba warabaye intaza. Umuririmbyi yaririmbye aravuga, dore wa mbere y'intaza, ubwo wanjyaga imbere ukanyereka inzira, nyamara ntuva aho uri. O nshuti yanjye, ibyo uzabibazwa. O nshuti yanjye, ibyo uzabibazwa. O nshuti yanjye, ibyo uzabibazwa. Ibyo uzabibazwa, umwami Yesu nagaruka. Imana idufashe kandi tugirire neza. Ntabwo waba warabereye abantu intaza. Imana iturengere. Ijambo ry'Imana riravuze ngo abo ngabo ngo ni intaza, ngo mwisangira ryanyu ryera, ngo mugikundanye, ngo bigaburire ibyiza badatinya. Reka nkubwire abantu, Bibiliya iratubwiye ngo abo ngabo bahombotse. Ariko Bibiliya n'ijambo ryiza, Imana nishimwe, ngo abo ngabo ngo bahombotse, ngo bigaburire ibyiza badatinya. Ngo mu gihe tugikundanye, ngo tugikundanye, ngo bigaburire ibyiza badatinya. Reka nze nkwereke ukuntu babigenza. Niyo barimo kwigaburira ibyiza badatinya. Noneho dore Mwami Yesu atuganze. Ni ukuvuga ngo iyo muri rya sangira ryacu ryo gukundana, ukuntu bigaburira ibyiza badatinya. Ni ukuvuga ngo turi mu nzu y'Imana. Ubwo turi mu nzu y'Imana, twese twarahamagawe. Hanyuma noneho kwa ukuntu bigaburira ibyiza badatinya, turi mu mwuka, turimo gusenga, tumeze neza. Noneho tugeze hahandi tuvuga, tuzajya mu ijuru kureba abariyo. Wabibonye ukuntu bigenda? Iyo wuzuye umwuka wera ukavuga ngo tuzajya mu ijuru kureba abariyo, harimo ba Mose, harimo ba Eliya, abo ngabo ni abatubanjirije, intwari zanesheje isi, zihanganiye ibibazo, zihanganiye ibigeragezo. Noneho ngo ba bandi bahombotse rata, Bibiliya yatubwiye ngo tubirinde. Noneho iyo turi hahandi ngo mwisangira ryacu ryo gukundana ryera, ngo nabo ngo bigaburire ibyiza badatinya. Dore naraye mvuye kwiba, naraye mvuye gusambana, naraye mvuye kuraguza, naraye nibye amafaranga muri banke, naraye ngavuye, naraye mbwiye umugabo nabi, naraye mucinze. Abantu bahombokeye mu guca abagabo inyuma babo n'abagore, kandi bakagaruka mu nzu y'Imana. Noneho bakaza bakavuga ngo ntago bari bumenye, ngo ntago bari bumenye uko byagenze. Noneho iyo tuje tukavuga ngo tuzajya mu ijuru kureba, tuzajya mu ijuru kureba bari simbuka, bakajya no mu birere, bakajya gusimbuka ngo bagaca n'umugara ngo tuzajya mu ijuru kureba bari ngo, ariko ngo bigaburira ibyiza badatinya. Wumvishije ukuntu ijambo ry'Imana rivuze ngo bigaburira ibyiza badatinya? Ariko Bibiliya ibavuzeho iki ngo abo bantu bamajije guhomboka? Bibiliya ivuze neza yuko ngo ni ibicu bizerera mu mwijima, ngo bibikiwe ngo icuraburindi. Ni ukuvuga ngo ni ibicu ngo bizerera mu mwijima, ngo bidafite amazi, ubundi ibicu bimajije kwiremekanya, biriremekanya bikabyara ikintu. Ngo ariko ngo ni ibicu bizerera mu mwijima, ngo bibikiwe umwijima w'icuraburindi. None se ibyo bicu bizerera bidafite ikintu bimaze, ngo ni inyanja ngo ishega, ngo babiri ngo ifuro, ngo ariryo ibiteye isoni ryabyo. Imana idufashe kandi tugirire neza. None se nshuti yanjye,
aba bantu baje bakigira gutya kumva bigaburira ibyiza badatinya bakaba ibirizambo ry'Imana ikavuze ngo ni inyenyeri zo mu ruturuturu ngo zidafite umucyo zidafite iki ngo zibicyumwijima wicura burindi urashaka kumera nk'abo ngabo babicyumwijima wicura burindi nasomye ijambo rirambwira ukuntu ngo marayika yaciye i Babuloni yarangiza ngo akaburira umurwa yarangiza ngo akababwira ngo yemwe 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 ngo nimwiyarure muri Babuloni ngo kugira ngo mutazarimburanwa nabaho ngo bumvise ntibumvire ngo mutazarimburanwa nabaho ngo bumvise ngo bakabigendamo gakeya ngo mutazarimburanwa nabaho ngo babandi noneho ngo batigeze bagira gute ngo bumve ikintu na kimwe nshuti yanjye urashaka kuzarimburanwa nabo ngabo Imana nikurengere nangi ndenge ariko igihe tugezemo nujya mu ngo mwiza igihe tugezemo ni igihe uzahamagara Imana ikakumva ni igihe uzabwira Uwiteka umubwire ngo Uwiteka we menye neza yuko nagenze uko imbaraga zanjye zingana nagenze nka Gideon nk'uko yabivuze ngo ugende uko imbaraga zanjye zingana none nshuti yanjye nibe warahombokeye muri ibi bintu ukaca hirya no hino ugapfundikanya ukagenda mu butiriganya ukagambana ukaba umuteka mutwe ukakora ibyahehe n'ibyahehe n'ibyahehe nshuti yanjye iki gihe tugezemo Imana igiye kuba ingwate y'umuntu wayubashye urabigenza gute ndakwifuriza kugira ngo ukore ibyiza igihe kigihari kuko iki gihe tugezemo Yesu agiye kubera ingwate buri muntu wese agiye kubera ingwate abakobwa babanye nawe neza agiye kubera ingwate ingo zubashye Imana Yesu agiye kubera ingwate abantu mbese itorero ku bantu babanye n'Imana nk'uko bikwiye Imana ishimwe turayishimiye muri iri jambo ryayo ndakwinginze kugira ngo hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo ubwo nihanaga wancubije inyuma kubera yuko rumaze kuntangira rero reka nkubwire nibe waratangira uyu muntu rekiraho ngaho kuko igihe kirahagije wishakire ubwugamo wishakire ubwihisho wishakira aho uzaba kuko igihe kirageze kandi kirasohoye kirimo kirakomanga nkasoza nkubwira ngo yewe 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 mu Kristo bamaso wirinde guhomboka wirinde nabahombotse Yesu niwe ngwate araje yigwatirize mu bukene yigwatirije mu burwayi yigwatirize mu byorezo yigwatirize ku rugamba yigwatirize mu myambarire yigwatirize ku kintu kimwe cyose kiguhangayikishije nuba mu mwanya umwe n'Imana Yesu niwe ngwate Imana nishimwe reka dushimire Imana kubwa ijambo ryayo Mana nyiringabo Mana y'imbaraga Mana y'ubutware Mana y'ubushobozi Imana yera kandi kabikiranuka turasenze dusengeye abantu bumvishije ijambo ryawe ndasenze cyane kugira ngo ubahe imbaraga Mana abantu ni wowe ubazi ni wowe wabaremye hari igihe umuntu atandukira akajya kure yawe akabona ngo abonye inshuti ariko akaba ari inshuti idafite umumaro ikaba imeze nka yayindi igaburira ibyiza idatinya abantu niko bameze ariko iri jambo ryawe urishyigikire Mana rigere mu miti ima y'abantu ubatere guhinduka mwuka wera w'Imana wemeza abantu iby'ibyaha Uwiteka ajye mu mitima y'abantu bumvishije ijambo ry'Imana kuko igihe iki ni igihe cy'imihigo cyo kugira ngo umuntu avuge ngo Uwiteka ngo igwatirize ariko sazigwatiriza ate abantu baramaze guhomboka abantu barabaye nk'abandi abantu baragenze nk'abandi abantu barishushanyije mana iki ni igihe cyo kugira ngo urengere ubwoko bwawe iki ni igihe cyo kuyanga utabara ubwoko bwawe iki ni igihe cy'imiburo iri ni angazo reka abantu bumve ko igihe kigeze cyo kugira ngo Yesu abere ingwate umuntu wabanye nabo ndasenze Mana kugira ngo uri jambo rishyigikire kandi ndasenze cyane Mana yiza buri incyo yishyigikire mu izina rya Yesu
namaze kumenya neza yuko hari abantu bafashe ibyawe babihindura ukundi kuntu mamagaye mwuka wera w'Imana ngo ashyigikire aba bakozi bawe baha ubwenge baha imbaraga barwanirire baneshereze zina ryawe rishimwe mwami witeka iri niriba wasukuye iyi ni isoko wacukuye kugira ngo afite imitima ihebye n'iyibabaye baruhukire imbere yawe abagushaka n'abagukeneye bakubone kandi namaze kumenya neza yuko hari abantu bagiye bakira kubwo uwiteka Imana yizaburi nshya bashyigikire n'iri jambo rishyigikire baha ubundi bwenge uwiteka ndi ingabo nto nini uhagurukire kubarwanirira ubatabare ubatwikiriza moya yawe mu nzira abagenda ujye ugendana nabo mu byo bakora ukorane nabo uwiteka ubashyire mu bwugamo bwawe izina ryawe nirishimwe urakoze mwami Yesu kubanye natwe nushyigikira ijambo ryawe kandi abantu ubaha ubwenge ubakure no ku maso bari iminsi dusohoyemo kuko ni igihe kigeze kugira ngo abantu uwiteka baguhamagare kandi ntago uzabitaba batari mu mwanya nk'uwo ushaka urakoze kukuru umwami w'amahoro tugushimiye kubanye natwe izina ryawe nirishirwe hejuru none n'iteka ryose amen.